murakaza neza bakunze guteka abantu mukunda kurya neza uyu munsi nabateguye kubatekera ibyo kurya nkumbuye cyane maze igihe kinini cyane ntarya bikaba byitwa ibitonore mana maze imyaka ntazi umubare sinzi impamvu ntabyibuka kubirya nshobora kuba maze icyo koze nk'imyaka nk'itatu ntarya ibitonore nimuseke nanjye mpora nibaza kuki ntabyibuka reka duteke ibitonore nkuko dusanzwe tubiteka ni ibintu bisanzwe biryoha ku muceri ndetse no kurisha kawunga biraryoha cyane ibi byo tugiye gukoresha uyu munsi turakoresha ikiro cy'ibishyimbo by'ibitonore nkoresha karoti eshatu ibitunguru bibiri nkunda ibitunguru byinshi mu byo kurya poivro imwe na tungurusumu dutanu ibirungo byo nibisanzwe ni red chili umunyu soya sauce light ntabwo nshaka ko bihindura ibara white pepper amazi twayabishije ku ruhande noneho tugiye guteka ibishyimbo urabanza ukabitogosa tubishyire mu mazi shyiramo umunyu mukeya ni byiza ko ubibizanya umunyu ubundi tubipfundikire tubireke bishye karoti ushobora gukata uko ushaka ariko njye ndashatse gukata julienne karoti tuzishyire ku ruhande tungurusumu tuzishyire ku ruhande ibitunguru nabyo ndakata utuntu turinganiye ntabwo ari dutoya ntabwo ari tunini cyane dukate ubuntu bwo buringaniye tubishyire ku ruhande ushobora no kuzisya ushobora no kuzicisha muri pasuwari ikikoroheye n'icyo ukora njye ntabwo nigiye nkuraho n'ibishishwa byose nakase ubundi nzishyire ku ruhande cyane tugiye gukaranga noneho amavuta ibiyiko bibiri dushyiremo karoti nizo nshaka kubanzamo nyuma y'umunota umwe dushyizemo karoti dushyiremo ibitunguru ko ntabwo nshaka ko karoti zanjye zishya cyane murabizi ntabwo mbikunda ngenda bikaranga nk'iminota ibiri mbona gushyiramo tungurusumu dushyiremo tungurusumu kuko mushaka ko nazo ziza kuza guhumuramo nziteke kugeza igihe numvishe ya fureva itangiye kuzamuka ya mpumuro yose nibwo mbona kongeramo ibindi tugiye noneho kurunga ndashyiramo magi imwe white pepper gakeya
dushiramo akayiko kamwe ka red chili. Ubwo niba utarya urusenda iyi step uzayisimbuke cyane burya gake uzashyiramo gake uzashobora. Shyiramo utuyiko tubiri twa soya sauce light, naho ushaka ko bihindura ibara dutoya. Oops. Garagure gutya akanya gatoya teshiramo inyanya. Inyanya na sosi tomate mbishiriramo rimwe ngewe. Sinzi ukuntu wowe ubigenza. Shiriramo kimwe cya kabiri cya sosi tomate cyangwa se tomato paste biterwa n'iyo ukunda gukoresha. Muri iyi minsi mparaye Kivu Fresh. Sa nk'uworosheho gutya ngapfundikira iminota itatu ndagaruka nsanga inyanya zahiye. Tuvange. Ubona ko inyanya zahiye tugiye gushyiramo ibishyimbo. Ntabwo nshaka gushyiramo vange. Wow, mana nkumbuye ibitonore we. Dushiremo poivro. Ubundi tuvange. Gutya ndabikaranga nk'iminota hagati y'ine n'itanu kuko mashaka ko amavuta yinjiramo neza, ibirungo bikinjiramo neza, ni nabwo iby'ibishyimbo nyine bigira gu cyangwa se imboga zarezo zose ubundi maze gushyiramo ibirungura zirakaranga umwanya munini. Urabona iyo ukaranga ibishyimbo usa nkaho ucucumamo gakeya, bituma ibishyimbo bigira agasosi gasa nkaho gafashemo kuko ntago turi bujya kongeramo udufarini cyangwa tu cornstarch, ariko usa nkaho numbamo gutya gakeya gakeya akantu keza cyane. Ikindi nanone mwari muzi ko ibishyimbo bimeze gutya kubirisha umugati biryoha, ubishatse wabireka gutyo kubirya kuri breakfast cyangwa kubirisha umuceri ngiye byumutse gutya. Ndabikunda cyane, niyo mpamvu ngiye gukuraho dukeya nza kuza kurisha umugati. Duko, you know I love it. Wazi icyo bita kubonja, si byo ra? Noneho nshyiremo ya mazi yabyo. Ntabwo nkeneyemo isosi nyinshi, iyi irahagije. Nkunda ngiye bitonore bitarimo amazi menshi. Ngiye kubireka gusa bibire iminota nk'itatu, kwa kundi ndeba nkabona nta furo riri hejuru nubwo menya ko isosi yakoze. Ubundi ni ibi nta bindi rwose, no kuruteka ibitonore iwacu kuri Cook with Claire Mbabazi. Wow, urabona isosi yegeranye nk'uko mbishaka. Noneho nazimya, urabona ko nta n'ifuro rikiri hejuru. Nazimya ubundi tugateka uburisho. Byahiye birasa neza. Ibitonore ndabikombe maze imyaka myinshi ntabirya, nubwo navuga ngo ni nk'itatu cyangwa ine sinyibuka mu by'ukuri. Reka twicishe bugufi dusenge ubundi ntesitinge. Amen. Ubundi ibitonore biryoha kuki? Muze kumbwira muri komenti. Ngiye mbikunda ku bugari cyangwa ku gitoki cy'indambure gutya. Magic's
Abonye ukuntu rero bateka ibitonore, ese mbitega kuko namwe mubiteka bikunda bimeze gutya, birimo agasosi gakeya, biba ari sawa cyane. Ubundi reka mbabwire ngo mukomeze munshyigikire, mumbe hafi, mukore like, mukore subscribe, ibyiza byo birahari. Nibyo mwifuza ko nabatekera, mujye mujya muri comment munyandikire, mumbwire kurere gutya na gutya. Ikindi niba ari byo nakoze nabi, kumbwira ati iyo ubigenza gutya byari kuba byiza kurushaho, kubera ko turafashanya, muranyereka ibyo muzi najya nkabereka ibyo nzi, kandi turi abantu ntabwo tuba tuzi byose. Mwakoze cyane, ndabakunda, tuzasubira ubutaha. Ciao ciao.